biragoye n'ubundi kubwira amahanga ko abanyamurenge barimo bishwa bibasiwe na leta kandi none babona babanyamurenge ndetse babandi bukabaye bavugize abanyamurenge aribo bari imbere muri iriya leta amahanga niba yivuze umunyamurenge babona Ruberwa cyangwa Moise Nyarugabo cyangwa Masunzu ndashaka kuvuga nk'abantu bazwi bavuze mu banyamurenge babisenga Imana abantu bagiye baba bawukipa nk'amaposita agiye akomera nta wundi muntu dufite uturengera amahanga barayabwiye baranditse byaravuzwe ku maradiyo ariko isi yose yaracecetse rero ni igihe cyo kwirwanaho nitutirwanaho tuzirukanwa iwacu kandi kwirukanwa iwacu ni ugushira balkanisation wayivuga ariko nk'umunyamategeko ushingiye kuri izo zose n'ubukorwa bw'abanyamurenge irashoboka ntishoboka urakoze cyane bavuze kuri abasirikare nibo bazabavuga ngo ntabwo idashoboka abasirikare b'u Rwanda bo inkotanyi zagiraga ijambo risekeje rivuga ngo muri RPF cyangwa muri RPA igisirikare cyabo nta kintu kidashoboka mbere y'uko Colonel Makare kagenda byari byananiranye murabizi imihano ku nzu yasenyweho uturere ariko yaragiye ahera ku izeru mureba ahantu ageze ubu nyine mayimayi hamaze kuba nka balanse y'imbaraga bamaze kumva ko abanyamurenge batangiye ndetse mu minsi isa biramutse bikomeje gutya biragaragara ko abanyamurenge bazagira imbaraga iriya mitwe ikabona yaribeshe njyewe ngumva mu rwego rw'amategeko iriya leta ya Congo yanze abanyamurenge bagomba kwakira icyo kintu bakiguhugura ukurikiye ibiganiro byacu kuri radiyo na televiziyo BMC isobanura Best Media Company. Company ifite media activities harimo online TV which is BMC Radio and TV Vision and the Voice of the People. Nitwa Bonfils Gapango kuri live ariko kandi mbafitiye umutumirwa niwe tugiye kuganira uko bisanzwe reka baza bibwire hanyuma dutangire ikiganiro. Urakoze cyane umunyamakuru uko wari ubivuze nitwa Maitre Munezero Willy ndi umunyamurenge tuye hano Nairobi. Umutumirwa wacu mu ncamake ni umunyamategeko yize amategeko by'umwihariko akongera akaba n'umwanditsi w'ibitabo yagiye yandika ibitabo bijyanye n'ubwicanyi bwakorewe abanyamurenge abasirikare ndetse n'abandi abenshi mushobora kuba mubizi uwo niwe tugiye kuganira turaganira nanone ku bijyanye n'ibitabo yandika hanyuma kubera ko ari umunyamategeko turagiriraho amahirwe yo kumubaza ibibazo bimwe na bimwe abaturage bibaza ndetse n'abanyamurenge muri rusange ndetse n'abaturage batuye mu gihugu cya Congo. Maitre rero reka dutangire utubwira ku bitabo umaze kwandika ibitabo bingahe kuva utangiye uyu mwuga wo kwandika ibitabo. Urakoze cyane maze kwandika ni ibitabo bigera kuri bibiri ariko buri kimwe cyose cyagiye kigira nk'ama version icya mbere cyagize version ya mbere n'iya mbere cyitwa gute icya mbere bwari ubwicanyi bwakorewe abanyamurenge kuva mu myaka 1996 kugeza mu 2004 icyo ni cyo cya mbere cya kabiri cyagize version ya mbere n'iya kabiri icya kabiri nanditse ikivuga hejuru y'ubwicanyi bwose bwakorewe abanyamurenge mbese uhereye navuga igihe babereye hariya kuri buriya butaka ubwicanyi bwose bwabakorewe kuva igihe bwatangiriye kugeza mu 2004 noneho icya gatatu nari navuze bibiri ariko ni nka bitatu murumva ko iriya cya mbere mbese naragipanuwe murumva mbere na cyaje yabaye limite kuva 1996 kugeza 2004 ariko noneho nakigize kinini
Nkoro bwicanye bwose yo uhera kugeza kiriya gihe 2004. Igitabo cya gatatu rero kivuga hejuru iya situation irimo na situation y'ubu ngubu. Nono biriya bya mbere byavuga ku bwicanyi no gutotezwa, ariko noneho ikingiki cyo bivuze kivuga abanyamurenge hagati y'amacumu, icyo kivuga hejuru y'uburyo abanyamurenge yaba leta yabo baba abanyapolitike bo mu gace babarizwamo bakagombye kuba babafasha gutera imbere, kuko abanyapolitike baba ari amaso y'abaturage, icyo bagira kugira ngo bagerageze gukora ku neza y'abaturage bose. Ariko noneho abanyamurenge bo baratereranywe bisanga bari hagati y'amenyo nk'ururimi. Hari imitwe ibabangamiye hariya, hari amoko baturanye, hari abanyapolitiki, hari na leta, bose barabashinyikiye, mbese ni hagati y'amacumu. Cavuzemo ibindi bintu byinshi bitari byavuzwe mbere, ibya mbere byo cyane twikantonye ku bwicanyi kurebye, ariko igicanyuma cyo kivuga na situation ya none itari ubwicanyi gusa, uburyo noneho bagiye kwirukanwa iwabo, hari umugambi ukomeye ukwirukana hariya nubwo no kubica birimo, ariko ikigenderewe si ukubica, ni ukubirukana ku butaka bwabo kugira ngo babahanagure hariya muri Congo. Rero icyo nicyo gitabo cya gatatu nyine navuga ko ari kacu kihari kiri ku isoko. Urakoze cyane, ubisobanuye neza. Abantu barimo dukurikira kumva ko ibitabo bitatu ntabwo twabisobanura mu kiganiro cyangwa ngo tubivugeho. Icyo twabafasha ni ukureba icyo gitabo, abagishaka mukasoma ayo makuru mu buryo burambuye, ndetse mukaja no kuri channel ya YouTube yitwa Menya Amateka, muzasanga ibiganiro bya Maitre Munezero Willy aho yagiye asobanura ubu bwicanyi. Nta nubwo ararangiza, ngira ngo urakomeje kugenda usobanura ubu bwicanyi. Ndakomeje. Hano rero turakora details ku gitabo cya gatatu, icyo yise ngo abanyamurenge hagati y'amacumu, kikaba kirimo situation actuelle y'ibirimo bibera mu gihugu cya Congo. Aho yagize ati aho bigeze iriya ntambara niyo kurimbura abanyamurenge bakava hariya. Maitre, ndagira ngo ubidusobanurireho, kubera ko by'ukuri intambara kuva yatangira irasa n'iyateye urujijo abanyamurenge bakoreweho ubwicanyi, nk'uko babivuze kuva 64 kugeza kuri none n'imyaka myinshi. Ngira ngo nawe wari ukiri mutoya, nari ntarabaho, wari utarabaho kugeza kuri none. Izo ntambara zagiye ziba mu buyobozi butandukanye bw'abayobozi b'ibihugu na politiki zitandukanye, kugeza kuri ino ntambara iriho none isa n'ifite umwihariko wayo, noneho yaje ariyo kurimbura nko kubivuze, ndetse itakiri nk'intambara aho abenshi bayita kuri jenoside irimo gukorerwa abanyamurenge. Iriya ntambara wowe nk'umwanditsi wasesenguye unayivugaho, yaba yaratewe n'iki, yaba igamije iki, urabona amaherezo azaba yayo? Okay, urakoze cyane. Iriya ntambara ifite impamvu nkazi ibiri nini zayiteye. Impamvu ya mbere ni shari yari y'amoko, ari y'amoko y'abanye n'abanyamurenge, abanyamurenge basa n'abafite imibereho myiza kurusha ari y'amoko, kuko kera iterambere ritaraza abantu ngo bagure amamodoka, bacuruze, bagire amafaranga menshi, bubake amazu y'imitamenwa, baje mu buzima bw'ikizungu, abantu bose bari mu biturage, kandi mu biturage activite zabo zirazwi, ni uguhinga no korora no guhiga. Abatwa turabizi niyo activite principale yabo kugeza n'ubu. Yari abanyamurenge kubera ko bari bariho neza, wasangaga ari amoko agira ishari. Iyo ubanye n'abantu uri umukire bo baba bamerewe nabi, byenda babona batabenefitiye ku byawe, hari igihe kubera ko abantu umwuka wera niwo utuma abantu baba beza, bakaba boneka kugira ishari no kugira n'imigambi mibi. Ariko nk'abantu badafite umwuka wera biragoye ko boneka kugira ishari, kandi babayeho nabi babona undi muntu umeze neza abayeho neza. Rero ariya moko by'ukuri ni nk'ishari, yagize ishari noneho rya shari rigenda rikura, kugeza ubwo baje kugira amahirwe
haje uriya mutwe w'inyeshamba wamenyekanye cyane ku izina rya Murenge kuko abanyamurenge bakunze kwitwa kwita uriya wa CNL bawuyobotse basa n'abagize amahirwe babona bagiye kugira imbaraga paraporo y'ababanzi babo niba mugani bazarusha bavuga ngo umwana uzamubwira ngo akubite uwo yanze agakubita uwo basangira kuko aribo babanaga babona basa n'abamerewe neza mu mibereho kubarusha bahise bibasira abanyamurenge aho kurwanya leta barimo barwanya bazagende bayihirike nimba ari kuhirika ibo intambara leta yerekeza ku banyamurenge kujya kurya ibyabo bagamije kugira ngo babakeneshe iyo ntibarimo bavuga ngo banabanyaga inka bagende bazicunge kwari ukuzirya nabo babasubize ku nivo y'ubuzima buri hasi nk'ubwabo mu by'ukuri ntabwo byahereye bigenda bikura noneho bashaka uburyo abanyamurenge bamaze kwirwanaho nubwo inka zari zashize ariko bakiri mu gihugu bashatse uburyo bubahindura n'abashyize kugira ngo babe hariya noneho baciye bugufi bitwa ko batari iwabo kugira ngo ariya moko noneho se n'abakandagira bagenda birwanaho nabo bahangana n'icyo kibazo cyo gushaka kubahindura abashyize bamaze kubananira rero nanone ariya moko ntiyemeye ngo avuge ati aba bantu baratunaniye reka twige kubana neza basaga n'abatsinzwe bagaturiye icyo gihe nyuma y'igihe runaka babona nk'amahirwe wa mutima wari ubarimo ugasubira bagapanga ubundi buryo noneho uburyo bugirira n'aba banyamurenge rero narivuze impamvu zibiri ya mbere n'iryo shari iyo ugiye ribyara ibintu byinshi kugeza ubwo habaye ubwicanyi bwibasira abanyamurenge ikindi kintu cya kabiri n'abanyapolitike babi bo muri ariya moko noneho babaye no mu gihugu kitagira ubutegetsi bwiza bakumva ko kugira ngo bagire position neza mugani w'abakongomani niko bakunda kubivuga kugira ngo umuntu yipozisiyone ni uko abwira abaturage ko azabakemurira cya kibazo azi kibabamo cyane kandi abaturage bahariya icyari kibarimo cyane nicyo gushaka kwirukana abanyamurenge cyangwa kubahindura uburyo bubacisha bugufi kugira ngo bace bugufi bacire bugufi ariya moko umunyapolitike rero yashaka kwigarurira abaturage akababwira ko azirukana abanyamurenge cyangwa akabita abashyitsi akabizeza ibitangaza bijyanye no kubakorera cyangwa kubagerera kuri iyo ntego bari baragerageje kugeraho bonyine rabananira kandi umuturage rero iyo aguye n'umunyapolitike ngo bizagenda gucya na gucya kubera ko baba bamufitiye icyizere bahita babyemera bigatuma ibyo uriya munyapolitike abasabye gukora bakaba babikora urebye ni abanyapolitike babi muri ariya moko bataza bakora ku nyungu z'abaturage z'iterambere n'umutekano no kubaho neza kw'abaturage bahagarariye ahubwo kubera inyungu zabo gusa agashaka uburyo yigarurira amase atitaye ku bikorwa biba ashobora gukora kuri bo bari abanyapolitiki ikigenderewe abashaka ngo agire amase imuri inyuma rero impamvu zibiri ni izo ngizo nizo zibanze hanyuma ndagira ngo ibijyanye n'ubwicanyi nk'uko nkunze kubabwira n'ibiganiro nakoze bihagije bijyanye n'ubwicanyi bwakorewe abanyamurenge ngenda mbona n'ababaye muri ubwo bwicanyi barokotse ndetse n'abazi amateka mushobora kubikurikira kuri BMC Radio and TV mukandika amateka y'ahantu mushaka ku bwicanyi bw'abanyamurenge muzabibona icyo nifuza rero ni uko tuza kubihabiba ku banyamurenge kuri none mu buryo bw'amategeko iriya ntambara hari abayita ko ari intambara iri hagati y'amoko hari abavuga ko ari jenoside hari abavuga ko ari masakre zikorwa mu buryo bw'amategeko iriya ntambara irimo kuba ku banyamurenge twayita ko ari intambara ki kuko beni hari intambara n'ahandi ariko iraza igakora ku moko atatu ariko iri hariya yibasiye ubwoko bumwe ndetse bakanavuga ko leta ibifitemo uruhare harimo n'imitwe y'ibihugu by'ibituranyi yifatanyije n'amoko aturanye n'abanyamurenge hariya mu kubica no kubasenyera no kubanyaga wowe nk'umunyamategeko iriya ntambara wayivuga gute wayisobanura gute urakoze cyane
Anza kuri iriya ntambara impamvu bagiye bayita amazina atandukanye nuko yabaye mu rujijo rwinshi cyane. Ubundi leta icyo bita leta burya n'Imana y'ahantu muri resore yayo mbese ku butaka bwayo leta iba ari umwami kandi umwami azareberera abantu bose bari mu bwami bwiwe atavanguye adatonesheje atavangura abantu bamwe ngo yumve ari bajya gupfa abandi ngo abagire intoni. Rero leta ya Congo irasa n'iyatifite ku nshingano zayo ku buryo rwose uwayihakana ko atari leta nawe ntiyaba yibeshe kuko ntabwo ikora inshingano za leta mu by'ukuri nk'uko izindi leta zimeze. Rero iriya ntambara kuyita ngo ni iy'amoko niko leta niko ikunda kuyita ngo ni guerre interethnique ariko mu by'ukuri si intambara y'amoko. Leta ishaka ngo byitwe gutyo kubera guhisha uruhare rwayo kuko ahandi hantu turumva ku isi igisirikare cyitwa ngo ni armée de déposition tugeze kumva abanyapolitike bamwe bavuga ngo igisirikare cya Congo kije hagati y'abarwanyi kikigomba mbese kuja muri uru ruhande cyanguru mbese kirarebera kikibogamira nta kindi gisirikare kirarebera kirabara ibitire ukibona abaturage bamarana kandi batanganya imbaraga byenda kirabizi ko bamwe ari ba vulnerable ku bandi kubera ni bakeya amoko agera kuri ane kandi majoritaire ahagurukira ubwoko bumwe ngo abutsembe leta yamara ikifumbata ndetse si no kwifumbata gusa inyura n'uhirya igafasha bajya bafite imbaraga n'ubundi kubera ikigendere umugambi munini uri hariya kandi ikiwuri inyuma gikomeye ni leta ni uguhanagura ni ukwirukana abanyamurenge bakava muri kariya gace ntawuzi impamvu leta yuhitamo ku gice kimwe cy'abaturage bayo ikirukana ku butaka bwayo kandi bemera ko ari abenegihugu kimwe n'abandi. Rero iyo intambara yabaye mu rujijo rwinshi cyane n'abayita jenoside nabo bafite rezo kubera ko impamvu zose zituma jenoside yitwa jenoside iriya ntambara irazujuje ariko umwihariko jenoside igira ntabwo ari icyaha umucamanza runaka wipfa gukarifiye umuryango w'abibumbye niwo uriyabilite kuba wavuga ngo iyi ni jenoside mu gihe nations unies itaravuga ngo ubwicanyi abanyamurenge bakorerwa cyangwa bakorewe bwiswe jenoside icyo gihe mu buryo buri ofisiyele ntabwo yakwitwa jenoside ntiba ari jenoside nubwo yaba yuje kondisiyo zo kubayo ariko abafite karite kuba bayikarifiya gutyo ntibarabikora ukumva naho mu buryo buri ofisiyele ntiwahita uvuga ngo ni jenoside ariko mu buryo rusange bwigere uvuze ku bwicanyi abanyamurenge bakorerwa ni jenoside ntabwo itangaza ubukoze kuko bwujuje kondisiyo yo kuba jenoside kandi jenoside nyinshi wa mugani ntabwo bazahita banazemera uzarebe yo mu rwanda nimba warakurikiye uburyo bagiye bakarishya buriya bwicanyi bwakorewe abanyarwanda batutsi mu rwanda uburyo bwinshi bwabanje kubisembasemba ari sembabwoko bigenda bihinduka byaje kuba jenoside yakorewe abatutsi bwa nyuma bivuga ngo ni ukubiharanira kuko icyaha cya jenoside umuryango w'abibumbye utinda cyane kwemera ko ari cyo kubera ko wagiye uvuga inshuro nyinshi ko bitagomba kuzongera gusubira kubera rero habaye defiance yabo wari waravuze ngo uzabuza ko jenoside zongera gukorwa biza bituma niyo ari yuje kondisiyo utemera kuyitwayo kuko biba byerekanye defiance yayo. Wowe uri umunyamurenge kandi ndatekereza ko uzi byinshi mu bijyanye na politiki ya Congo iriya leta ya Congo irimo abanyamurenge bafite ubuyobozi bukomeye haba mu gisirikare no muri leta amajenero abagoroneri abadepite abaminisitiri nubwo kuri none mu minsi mikeya uwari uhagarariye minisiteri inshingano basa n'abazimukuyeho ariko n'ubundi yari asanzwe muri iriya politiki
abaturage rero nkuko twabivuze twebwe turi ijisho rya rubanda hano turi ijwi rya rubanda hari aba batari impande cyane bakavuga bati nta kuntu leta yakwica ubwoko bwanyu igasenya igihugu ikica ababyeyi mubireba muri hariya ati icyo mwagombye gukora ni ukugenda mukava muri iyo leta mukayirwanya mukayirasa cyangwa mugakora demission mukandikira leta mukandikira perezida mukamubwira ati nudakora intervention ngo uhagarike buriya bwicanyi twebwe nk'abayobozi bavuka muri uru bwoko turakora reaction ibyo bintu mu buryo bujyanye n'amategeko wabivugaho iki ok urakoze cyane numva ari mu bijyanye ahubwo na politike ngenda iby'amategeko sinzi ko aho ngaho bifite umwanya munini cyane kuko amategeko ari intambara wenda zisobanutse kandi hari uburyo arreglement intambara ariko amategeko akenshi ntakunda gukoresha force akunda ko abantu wenda bagerageza bagahipuriza izindi mwaye ngenda ibijyanye n'imbaraga bikaza nyuma biragoye n'ubundi kubwira amahanga ko abanyamurenge barimo bicwa bibasiwe na leta kandi noneho babona b'abanyamurenge ndetse babandi bukaba abavugizi b'abanyamurenge aribo bari imbere muri iriya leta yewe ibyo bikanavugwa n'abantu batoya nubwo bariya banyapolitiki atari abavugizi b'abanyamurenge tutabatoye ngo babe abavugizi bacu ariko kameme aho bari amahanga niba yuvuze umunyamurenge babona Ruberwa cyangwa Moise Nyarugabo cyangwa Masunzu ndashaka kuvuga nk'abantu bazwi bavuze mu banyamurenge babisenga imana abantu bagiye babawukipa nk'amaposita agiye akomera abo bose nta n'umwe wari wavuga ko leta ari intege nkeya ifite cyangwa hari uruhare ishobora kugira mu birimo bibi kuko ntibishoboka ko bubivuga nabo bayirimo leta ahubwo busobanura uburyo ni nko kuvuga ngo nibo bahe babikora nimba ari leta kandi asamble yabayigize bose abo bose badatatse hagataka abantu boroheje nkatwe ibi byacu bigarukira hano gusa nubwo twumva yovuga ati uriya afite iyihe manda yo kuvugira abanyamurenge uriya ninde afite ibintu azariyasi atavuze cyangwa undi uriye gute bakumva ariya batiriye gusa bagombaga kuva muri iyi leta nimba kuyirwanya bidashobotse kuko kurwana byo ni ibindi ariko byibuze bakerekana ku kababaro n'uwo butakira n'amahanga butakira ibo bafite ijwi ryumvikana ariko byari bigoye ko bataka kandi bari indani muri leta dore bije kuba basa n'abagenda babigizayo ariko barakereye icyo kintu rwose ntawe udashobora kwibesha bari barakereje ariko kandi umuntu agasubira ukabagarukira ni ibintu bigoye cyane abanyamurenge ni pusataje ntoya umunyapolitiki umwe uguswe n'abanyapolitike magana cyangwa ibihumbi baba ekisiremisite bose bafite uwo mwuka wo kwanga abanyamurenge cyangwa abandi basa nabo bikwariza kugira ngo ibyo abanyamurenge bavuga cyangwa uko bataka ko ibyo bakorerwa abandi bakagerageza gufasha cyangwa guhindura nimba kuvuga ngo umuntu aragenda turabizi ko abanyapolitike bacu nubwo bitagiye ku mugaragaro bagendaga gusobanura ibirimo bibiri bacu ari ubwicanyi burimo gukorerwa abaturage bamara ba banyamoko bakomoka muri ariya moko aharwanya abanyamurenge cyangwa n'ayandi ayashyigikiye nabo bagahita bagenda bakajya kunyomoza bijya bavuze bagashaka ngo bakereye confusion leta ntimenye ukuri ariko iyo tuvuze leta ni ikintu kinini mu by'ukuri birashoboka ko hari inzego zimwe ntitwagombaga tuvuga ngo inzego zose za leta zizi birimo bikorwa zizi uruhare rwa leta mu birimo biba ntabwo ariko bimeze ariko nkeya zibizi hari uburyo zihabwa amakuru agoretse n'abari abayisilamisite bose
kugira ngo ayo makuru akomeze atume bavuga ngo ni intambara iri hagati y'amoko kandi leta igomba kuja hagati kandi mu by'ukuri intambara atari y'amoko ndetse n'abari bayita ko babizi ko atari y'amoko hari umugambi ugenderewe nyamukuru wo kwirukana abanyamuri n'ibintu byagaragaye byenda no kwiganira cyashobora kuba kirekire ariko byagaragaye kuri tele hari ahantu henshi hari amakagaragara aho mayimayi zateraga abantu bakagaragaza kwirwanaho zigeze kubanyaga inka inka bazambura mayimayi bamaze kuzambura FARDC iratabara ijya kurasa abaturage ibatesha za nka mayimayi iragarukira zirekipera mbese icyo twakwita gukubitira bigahita bigaragara hari n'ibindi byabaye wenda byo ntibiza bivugwa cyane inka bigeze kwiba mu bice bya Gipfugu hari nko mu kwezi kwa munani 2019 ziragenda abasirikare barazikurikira barazifata baraza bazizana mu Gipfugu hari umukomanda kompanyi none ushageze kiri hajya ahita haturika intambara za nka zigenda santras njyewe ngumva mu rwego rw'amategeko iriya leta ya Congo yanze abanyamurenge bagomba kwakira icyo kintu bakiga ubundi buryo babigeza Maitre ndagira ngo tugane ku musozo tuvuga ku kibazo kimwe ari nacyo nashakaga cyane nyuma yo kumva ibisobanuro n'ibindi maze kumva ku batumirwa batandukanye aho dukora isesengura rya politiki ya Congo z'umwihariko bw'ubwicanyi bukorerwa abanyamurenge ndetse tugira n'amahirwe yo kuganira na bamwe mu baturage bo hasi usanga bamwe batanga proposition igira iti mu gihe abanyamurenge babona umulida witanga agatanga umurongo abanyamurenge babona igisubizo kuko intambara zihari nibyo abanyamurenge barimo kuri none bakora autodefense barirwanirira birwanaho ariko ntibishobora kuzabahesha intsinzi cyangwa se gukuraho kariya gasuzugura abanyamurenge rero bagize igihe bakorerwa ubwicanyi haba amajenoside bakorewe mu makambi mu maprovensi atandukanye ya Congo kugeza kuri noneho aho bari batuye barasenyewe banyazwa ibyabo barishwe barandagaye babaye impunzi noneho igisubizo gisa n'igisigaye ni uko abantu barimo bifuza ko abanyamurenge babona igihugu cyabo bakoze balkanizasiyo ndetse bamwe bakavuga ko ari amasezerano bagira ko abanyamurenge bazabona igihugu cyabo bakigukira kuri none ushingiye ku bwicanyi bumaze gukorerwa abanyamurenge ku byo tubona bigaragara mu bakongomani ejo bundi ubwo son excellence Azarias yahamagaye mu nteko ishinga amategeko hagaragaye by'ukuri hagaragaye urwango ku bakongomani banga abanyamurenge barabyerekana bose bamutera utwatsi bamubaza ibya RCD bidahuye kandi bari bamuhamagara ikibazo cya Komine Minembwe hagaragara ko hari urwango hagati y'abanyamurenge n'andi moko banzwe n'ubite n'abandi baravangura abantu rero bakifuza ko habonetse uburyo bwa balkanizasiyo ari cyo gisubizo gishobora kuzana amahoro arambye ku munyamurenge ndetse n'ababaye impunzi bakaba bataha balkanizasiyo wayivuga iki nk'umunyamategeko ushingiye kuri izo zose n'ubwicanyi bukorerwa abanyamurenge irashoboka ntishoboka urakoze cyane mu by'ukuri abasirikare nibo baza bavuga ngo ntabwo idashoboka abasirikare b'u Rwanda bo inkotanyi zagiraga ijambo risekeje rivuga ngo muri RPF cyangwa muri RPA igisirikare cyabo nta kintu kidashoboka ngo n'indege zikwama mu kirere bagasunika mbese bashaka gukumvisha ko cyose gishoboka no kujya bibiri ivuga ngo kubizera byose birashoboka mu by'ukuri nta kidashoboka aho za balkanizasiyo zabaye bigakunda nabo ntitugire ngo ntibanyuze mu nzitizi zikomeye simvuze ngo biroroshe ariko birashoboka cyane ikibazo dufite wari utangiye umbwira ngo hari abavuga ngo tubonye umulideri mu by'ukuri wabisubije neza cyane umulideri abonetse azashinzira witare hari umugabo umwe muhanga wavuze ngo iteka ntushaka kuba umusitari cyangwa kuba umuntu ukomeye uzi ukora bijya bigaragara ngo bidashoboka
kubera ko ibikoze niho uzuhitimba ariko kureba ibintu ugahita uvuga ngo ntibishoboka ngo ndabiretse kuko ni ukubalashe nta kidashoboka ariko ikidashoboka byo ni ukuvuga ngo abanyamurenge bagire igihugu cyabo ibyo ngibyo kenda ni ababivuga nabi abanyamurenge ntibogire igihugu cyabo bonyine ntibyokunda ariko balkanizasiyo irashoboka abanyamurenge bakabana n'abandi baturage basanganywe hariya n'ubundi abaturage ni leta mbi ibitera iyo bagira leta nziza abaturage ni nk'abana umwana buriya yangirikira mu burezi umurezi iyo amureze nabi umwana azayangirika ariko iyo agize umurezi mwiza ngira ngo warize kera muri pedagogi ngira ngo bazaga batubwira ngo umwana wese aba ari mwiza avuka ari nka mwiza avuka ari mwiza sosiyete ntizimubwira mubi aho yakuriye abaturage b'abakongomani nabo buriya nubwo tuvuga ngo ntibagito nabo ni abaturage nk'abandi banyafurika bishwe n'ubuyobozi babuze ubuyobozi babonye ubuyobozi bwiza w'abaturage beza rero njyewe nkavuga ngo mu by'ukuri abanyamurenge batinya ikintu cya balkanizasiyo kandi ari bo kigiramo inyungu kiramutse giciyemo ikiza gitangaza ni uko mwumvishije mu mwaka ngira ngo sinibuka nimba ari umwaka washize uriya kardinali yambongo yahamije ko yasanze hari poroje ya balkanizasiyo kandi irahari atanga ibimenyetso n'ibiki arabijana arabivuga muri leta n'abandi banyapolitiki benshi babo ba Marte Fayulu n'abandi kandi bakabikora basa n'abarimo bahimba ariko abanyamurenge ubwabo icyo kintu niba bararebye uburemere gifite bagahita bagihungira kure baguma kubabeshera ko bakirimo kandi ibiba byose ibyinshi iriya mitwe ibakorana niba ari ukubakoranira yateranye kuvuga ngo ibakure hariya ibashinje icyo kintu cya balkanizasiyo kandi abanyamurenge urakivuga n'umwe nabo ubwabo ikibabaje ni uko batanagitekereza ariko njyewe ndi puru cyane tubonye umurideri byose birashoboka urugero impamvu uvuga ko bishoboka murebe kwirwanaho mbere y'uko Colonel Makane Kagenda byari byananiranye murabizi imihano ku nzu yasenyweho uturere ariko yaragiye ahera ku izeru murebe ahantu ageze ubu nyine mayimayi hamaze kuba nka balanse y'imbaraga bamaze kumva ko abanyamurenge batangiye ndetse mu minsi isa biramutse bikomeje gutya biragaragara ko abanyamurenge bazagira imbaraga iriya mitwe ikabona yaribeshe ikemera ibiganiro ibintu bikaba byahinduka ariko byatewe n'uko habonetse nawe ni umurideri mu rwego rwo kwirwanaho habonetse umurideri wa politiki nawe ibi bintu akabyumvisamo akinjira neza kubera ko bitashoboka hari impamvu nyinshi cyane leta abanyapolitiki benshi iyo muganiriye ba Kongo bakubwira ngo nta leta iba muri Kongo nta leta ihari imbere y'uko Colonel Makane Kagenda byari byananiranye murabizi imihano ku nzu yasenyweho uturere ariko yaragiye ahera ku izeru murebe ahantu ageze ubu nyine mayimayi hamaze kuba nka balanse y'imbaraga bamaze kumva ko abanyamurenge batangiye ndetse mu minsi isa biramutse bikomeje gutya biragaragara ko abanyamurenge bazagira imbaraga iriya mitwe ikabona yaribeshe iriya leta ifite impamvu nk'igihumbi zo kuyirwanya kandi ntikomeye abo yirwanya mu itsinda kuko nta mpamvu yogere ku resisita kuko yenda ni inshingano zayo rero abanyamurenge bose babaye barendifera bagahunga ikibazo bagatinya responsabilite kubera uburyo ngo bisaba ikiguzi kiremereye bagasa n'ababihunga ariko n'ubundi nanone bazabihunga ni hahandi n'ubundi adiveseri wabo cyangwa umwanzi wabo iwe ntaryamye arakomeje kuzageza ndetse ibi nibyo bibi aho kuvuga ngo bagume bica abantu rujonojono abantu birwaneho bizananirane baruhe bahunge ahubwo uje muri balkanizasiyo ku mugaragaro bigaturika bikagira inzira rwose ndi puru kuhabonetse muri rere igikinda akacinjiramo akiga sitarategi zose zishoboka
njyewe ndi optimiste ko bino bintu byogerwaho kandi nubwo byatangira gutwara ikiguzi kinini ariko byogerwa ikibazo hagasatu bisate tukagira ubutaka noneho natwe dufite ijambo leta ya Kinshasa tugasezerana nayo kuko tugatandukana nayo kuko ibi byose akaga kose twagize kuva muri 1964 kuko wabivuze kugeza uyu munsi niyo nyirabayazana niyo bese usaba Maître du soze ikiganiro hari uko tuziranye nawe by'umwihariko hirya ya kamera muzi nk'umugabo mu bagabo dufite b'abanyamurenge kandi bashobora kuvuga abantu bakumva byibuza ndagira ngo dusoze ugira message ugenewe urubyiruko rw'abanyamurenge dukurikira baba bari mu gihugu ndetse n'abari hanze kubera ko ibyo turimo tuvuga kuri none bishobora kuzana amahoro bizava mu mbaraga z'abasore ntekereze ko abashaje nyine baragwanye n'abana basokuru baragwanye kugeza kuri none ubwicanyi burakomeje kuri none dufite urubyiruko rurimo rwiga neza ndetse rufite ubumenyi butandukanye ariko tukagira n'urundi rutagira icyo rutekereza kuri ibi birimo biba kuri none akarengane n'ubwicanyi bukorerwa abanyamurenge bafite ibindi bahugiyemo ndagira ngo dusoze ugira inama waba cyangwa ijambo wababwira barimo gukurikira urakoze cyane kandi ndagushimiye mu by'ukuri ikomeza uyu mwanya ni byiza cyane icyo kibazo usorejeho cyangwa icyo cyifuzo nagira ngo mbwire abantu bose badukurikiye cyane cyane urubyiruko mu by'ukuri urubyiruko burya nizo mbaraga z'igihugu nizo ejo hazaza h'igihugu cyangwa se community cyangwa se habe n'isi muri rusange urubyiruko impinduka zose igihugu kiba gitegereje cyangwa isi itegereje nka 80% biva mu rubyiruko niyo mpamvu rero urubyiruko rw'abanyamurenge rugomba kumva ko iki kibazo ariko kireba kurusha abandi kuko nibo bafite izo nshingano base barakoze mu gihe cyabo basekuru barakoze tuzatwumva amateka bazavuga ngo utaraganiriye na se ntaza muri icyo sekuru yasize avuze ntabwo ari imana yaturemeye hariya mu minyemwe ngo twama twisanga turi hariya cyangwa ahandi turi kuvuga ngo tugere hariya basekuru barwanye intambara zikomeye cyane tuzi intambara barwanye z'intare z'abatwa za murere za mbere abinyuma barwana za FDL n'ibindi ubu nyine rero haracyari intambara cyangwa se ubwicanyi bundi burimo bwibasira ubwoko rero umuntu urubyiruko kinoki niwe bireba niba yigize indifera cyangwa akigira ati bindeba birimo bibera iwabo amenye ko yabaye ikigwara amateka azabimubaza nta wundi muntu dufite uturengera amahanga barayabwiye baranditse byaravuzwe ku maradiyo ariko isi yose yaracecetse rero ni igihe cyo kwirwanaho nitutirwanaho tuzirukanwa iwacu kandi kwirukanwa iwacu ni ugushira niyo mpamvu rero urubyiruko aho turi hose mu mbaraga za buri wese mu mbano wahawe iyo ari yose ugomba kugira icyo ukora ku birimo bibiri iwacu igikenewe cyane ni imbaraga yego turimo no kuvuga no kwandika no gukora amamarishe n'ibindi nabyo birakenewe ariko ubu nyine ni ibintu by'umututu ni uguhangana n'ibigerigeri cy'ibiganiro wenda hari abandi urubyiruko rufite imbaraga rukunda gukoresha amaboko rero imbaraga zawe ugomba kuzibyaza umusaruro kino gihe kujya esiteri yavuze ngo Mordekayi yavuye esiteri ngo natabikora imana izabikora mu bundi buryo ariko azabigayeho kumva rero nasoza mbwira urubyiruko aho ruri hose rureke kurangazwa n'inziza zo mu bihugu barimo ngo bavuge ngo kuja muri kiriya gihugu kitari mwaka nzanumva bamwe bavuga ngo abantu batoya duheruka kuganira barambwira bati ngo ariko abataho gupfa iminsi yose gutya ngo twabwiye n'abariyo bakavaya mu by'ukuri umuntu azamenya agaciro k'ikintu yagitakaje ntituramenya uburyo tuzamera hari ahantu harashize ariko uko bigaragara twari abakongomani kubera ko turi abanyamurenge tubwira aderesi ariko ntituviriya
harabantu baba kwisi bitwa ba Madrid batagira iwabo nuko natwe bizagera niyo mpamvu rero tugomba kuramira iwacu bigishoboka tugatabara abacu baresiste imyaka igera kuri itatu bahuye n'ibibazo bari muri confinement y'imyaka nk'itatu ariko barihangaye baratase twarabatereranye niyo mpamvu mu by'ukuri umuntu wese kwigira umutima na agomba kumva urubanza mu mutima conscience yiwe ikamubwira ko yabaye ikigwari kandi si uruziko rw'abahungu gusa n'abakobwa birabareba dufite amateka y'abakobwa babaye intwari zikomeye bajeanne d'arc tuzatubumva n'abandi mu rwanda muri fpr hari n'ahandi abakobwa ni abantu nk'abandi ubunyine barashaka uburinganire nimba uburinganire bugomba kuba bagomba kuringanira hose no mu kwirwanaho nibaza n'uburinganire ikibazo z'abaja mu byiza gusa ngo bagire amaduro abangane n'abagabo ni iki mu byiza tugera mu bibazo ngo ntizabaho cyangwa abagabo rero mu by'ukuri iyo niyo mesaje yaje kandi tekereza ko umunyamurenge wese w'umutima agomba gutekereza kuri iki kintu utekereze ababyeyi bari hari bamaze imyaka bataka abana turi gupfusha hafi buri munsi bazirwana uko bapfaga ntabandi biyongera bazagera abo bantu ubwe bananirwe ese umunsi bazabirukana bakabirwana hariya bari za kamombo n'ahandi mayimayi ikija muri abaturage bamaze kuza bake abahari cyangwa ikavogera muri minengo bizagenda gute duhari tutaratabaye baratabaje imyaka ingana kuva mu by'ukuri tugiye gusubiza agatima impembero twese mu mbaraga zacu tugafatana urunana kugira ngo tubashe kwirwana mu gihe hataraza ubundi buryo ubwo duhari tuvuga bwabo dutekerereza ubundi buryo buzakemura ikibazo burundu iyi periyode yo kwirwanaho dufatane mu nda kandi biduze amacakubiri tubireke kuko n'ibyo kudusenya gusa n'indwaro n'indwaro umwanzi akoresha murakoze cyane metre ndagushimiye ku bisobanuro byiza utazi amateka udusangije ndetse n'ubuvugizi ukoze ndetse unasanzwe unakora mu bitabo wandika mu biganiro ukora abadukurikiye bashaka kumenya ubwicanyi bwakorewe abanyamurenge n'ibindi biganiro bitandukanye umunyamategeko wacu atugejejeho mwabikurikira kuri channel ye ya Menya Amateka. Menya Amateka nzagenda mbarangira uburyo ibyo bitabo bazabibona hari n'ikiganiro nakoze kibivugaho ababikeneye byose bose birahari kandi bimaze kugera hafi ku migabane yose. Yego. Murumva ko biroroshe bimaze kugera ku migabane yose mwabibona ndagushimiye wowe wadukurikiye baca umugani bati bibwirwa benshi bikumva bene ibyo urubyiruko rw'abanyamurenge abahungu abakobwa iyi mesaje ndatekereza ko ugomba kuganira n'umutimanama wawe ukumva ko ibyo urimo bitunganye ukumva ko biri kuba ku bwoko bwanyu nta ruhare ugomba kubigiramo ndagushimiye rero nitwa Bonfise Gapanga kuri Mike kuri BMC Radio TV niba utarakora subscribe tukwibutse kuyikora uzakomeza gukurikirana ibiganiro byacu comment zirakenewe kugira ngo ibyo tudakora neza tubyongeremo ndetse n'ibyo dukora nabi tubikosore ibyo dukora neza dukomerezeho iki kiganiro gisangize abandi bagenzi bawe inshuti kugira ngo abanyamurenge bose bakomeze batekereze ikibazo bafite turabakunda cyane BMC Radio and TV, Vision and the Voice of People. Thank you very much.